cyawe wongera umushimire ineza ye ku buzima bwawe wongera umushimire kuri muzima wongera umushimire ko yakubabariye ibyaha wongera umushimire ko akiri n'ibyiringiro ku buzima bwawe zamura ijwi ryawe umubwire n'amagambo yawe wongera uhamagare mwuka wera agwe kumva agukoreho nanone muri uyu mwanya w'ijambo agira ibintu bishya akuganiriza twongeye kukubwira urakwiriye mwami w'abami tuje kuvuga ngo icyubahiro cyose ni icyawe niwe wenyine ugikwiriye niwe wenyine ukwiriye gushyirwa hejuru cy'igitondo mwami twasanzwe no kugushima twaje kuko turakonesa kuko twibuka ineza yawe mu buzima bwacu turibuka mwami ko nta kintu na kimwe dufite nta kintu na kimwe turi cyo tutagizwe nawe ubuzima dufite niwe tubukesha kuba uyu munsi twitwa abakiranutsi twitwa abera niwe tubikesha mwami ni kubw'amaraso y'umwana wa Yesu Kristo turagushimira papa uyu ni umwanya twashyize ku ruhande ku bwawe twagarutse kukubwira ngo niwe waturinze icyumweru cyose twagarutse kukubwira mwami ngo niwe wabanye natwe mu ngendo zitandukanye niwe watwambitse niwe watugaburiye niwe wadutunze niwe waduhaye imbaraga zo kubyuka mu gitondo tujya mu mirimo itandukanye nta kintu na kimwe dufite tutahawe nawe akira ishimwe akira icyubahiro mwuka wera tuguhaye ikaze mwigisha mwiza nshuti nziza wowe twahawe wavuze kuzabana natwe kugera ku mpera y'isi wowe twabwiwe uzadusobanurira byose kandi uzatwibutsa byose uri ubwenge bwacu uri imbaraga zacu turagutumiye kugira ngo ubane natwe kandi ukorane natwe ijambo ryawe ryaratubwiye gucya kuri umwuka wera natumanukira tuzahabwa imbaraga reka iki gitondo kibe igitondo cyo guhabwa imbaraga imbaraga zo guhamya imbaraga zo kukwamamaza imbaraga zo gukora ibyo dusabwa gukora byose iyo duhuye nawe uri umunyantege nkeya ahinduka umunyembaraga iyo duhuye nawe uri umunyabyaha ahinduka umukiranutsi iyo duhuye nawe wari ukeneye aratungishwa iyo duhuye nawe ibintu birahinduka mwuka wera turakwemereye kugira ngo ubane natwe kandi ukorane natwe turagukunda mwuka wera twishingikirije ku mbaraga zawe twishingikirije ku gukora kwawe urakoze data icyubahiro cyose ni cyawe ni mu izina rya Yesu dusenze amen Yesu abaha umugisha abagirire neza amen mwaramutse neza yego gitondo cyiza aleluya amen wabwira umuntu umwegeranye ngo Yesu aramukunda ntabwo birahinduka haleluya amen ntekereza ko bitazigera binahinduka Imana ibagirire neza kuko gukomeza kuba mu nzu y'Imana kandi tugirire neza reka dusome Zaburi ya munani duhere ku murongo wa gatanu abafite bibiliya z'icyongereza cyangwa z'igifaransa ni umurongo wa kane Zaburi igice cya munani duhere ku murongo wa gatanu tugeze ku wa karindwi aravuga ngo umuntu ni iki ko umwibuka cyangwa umwana w'umuntu ko umugenderera wenze kumugira nk'Imana aburaho hato umwambika ubwiza n'icyubahiro nk'ikamba wamuhaye gutegeka ibyo waremesheje intoki zawe wamweguriye ibintu byose ubishyira munsi y'ibirenge bye reka dusubiremo ngo umuntu ni iki ngewe nawe Uwiteka atwibuka cyangwa se ko umwibuka cyangwa umwana w'umuntu ko umugenderera wenze kumugira nk'Imana aburaho hato umwambika ubwiza n'icyubahiro nk'ikamba
wamuhaye gutegeka ibyo waremesheje intoki zawe wamweguriye ibintu byose ubishyira munsi y'ibirenge bye. Haleluya. Imigani igice cya kane umurongo wa 18. Imigani arije tuvuga ngo ni imigani ya Salomo, ariko igitabo cyose cy'imigani ntago harimo imigani ya Salomo gusa, harimo n'iy'abandi bantu. Imigani ibice bine umurongo wa 18 aravuga ngo ariko inzira y'umukiranutsi ni nk'umuseke utambitse ugakomeza gukura ukageza ku manywa y'ihangu. Ariko inzira y'umukiranutsi ni nk'umuseke utambitse ugakomeza gukura ukageza ku manywa y'ihangu. Haleluya. Aya magambo dusomye muri Zaburi ya 8 kuva ku murongo wa 5 aratubwira icyo Imana yatugize cyo. Haleluya. Haribaza ngo umuntu ni iki kumwibuka? Mbese umuntu afite agaciro kangana iki katuma Imana yaremye ijuru n'isi? Imana ishobora byose, Imana idapfa, Imana idasaza, Imana ivuga ibintu bikaba, ibasha kwibuka umuntu ngo umuntu ni iki, afite agaciro kangana iki gatuma iyo Mana ishobora byose, iyo Mana yuzuye isi n'ijuru ibasha kumwibuka? Haleluya. Igihe kimwe yabajije abantu ngo mwanyubakira nzuki ku ijuru ari intebe yanjye, hanyuma isi ikaba intebe y'ibirenge byanjye. Nuvuga ngo ni Imana ishobora kuba ahantu hose icyarimwe, ngo ariko umuntu ni iki ku iyo Mana ishobora byose ibasha kumwibuka? Haleluya. Iyi mirongo iratwereka ko umuntu afite agaciro mu maso y'Imana. Niba iyo Mana ishobora byose, niba iyo Mana yuzuye isi n'ijuru, niba iyo Mana itarigeze iremwa n'umuntu ishobora kwibuka umuntu, umuntu ubuntu wambaye umubiri upfa, Yesu ashimwe cyane, urwara, usonza, ukena, ariko Imana mu cyubahiro cyayo ikabasha kumwibuka. Haleluya. Iyo wibutswe n'umuntu ukomeye, iyo uhawe agaciro n'umuntu ukomeye, nuko nawe hari agapande ko gukomera kaba kari muri wowe. Imana yacu tugirire neza. Ngo wamwambitse ubwiza n'icyubahiro nk'ikamba. Ni ukuvuga ngo umuntu wese waremwe, umuntu wese Imana yaremye, Imana yari yaragennye ko azambika ubwiza n'icyubahiro. Haleluya. Ibyo kutambara ubwiza n'icyubahiro biva ku mubi, biva ku kujijwa, ariko mu mugambi w'Imana umuntu wese waremwe yagombaga kwambara ubwiza n'icyubahiro. Nta gukorwa n'isoni, nta gusuzugurwa, byari biri mu mugambi w'Imana igihe yaremaga umuntu. Haleluya. Irangije imuha gutegeka ibintu byose Imana yaremesheje intoki zayo. Haleluya. Imana imaze kurema umuntu yaramwizeye cyane, ifata ibintu byose yaremye imuha kubitwara no kubitegeka, ngo irangije ibishyira munsi y'ibirenge bye. Haleluya. Rirya jambo dusomye mu migani igice cya kane umurongo wa 18 harimo ngo inzira y'umukiranutsi ni nk'umuseke utambitse ugakomeza gukura gukura ukageza ku manywa y'ihangu. Impamvu bavuga ku manywa y'ihangu ni rya zuba rya saa sita mu kadomo ryari indi riba ryaka cyane. Haleluya. Inzira y'umukiranutsi Imana yari yarageneye ko izagenda irushaho kurabagirana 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 kugeza ku kurabagirana kuzuye, niba ariko navuga. Haleluya. Umuntu wese umaze guhura na Kristo, umuntu wese wabariwe ibyaha, Bibiliya imwita umukiranutsi. Haleluya. Mwibuke ko tudakiranurwa n'imirimo twakoze, dukiranirwa n'amaraso ya Yesu. Haleluya. Amaraso ya Yesu yinjiye mu buzima bwacu iyo twizeye Kristo, Bibiliya itwita abakiranutsi. Amena. Gahunda rero y'Imana ku mukiranutsi, icyo Imana yarapanze ku nzira y'umukiranutsi. Haleluya. Nuko yava mu bwiza yinjira mu bundi, nuko kurabagirana k'ubuzima bwe kwagenda kwiyongera kukiyongera. Haleluya. Akazarangiza urugendo rwe, akazarangiza inshingano ze, bigeze ku kurabagirana kwishi kumeze nk'uko ku manywa y'ihangu cyangwa igihe izuba ari ryinshi cyane. Iyo niyo nzira twari twarashyiriweho nk'abakiranutsi. Haleluya. Iri jambo ry'Imana twasomye hariya ritubwira ngo yenze kumugira nk'Imana ho gatoya, Yesu yarisubiyemo waravuga ngo amategeko ntiyavuze ko muri Imana. Haleluya. N'amagambo yasubiragamo dusanga muri Zaburi ngirango ya 68. Iyo magambo asubiyemo yaraye mu isezerano rya kera. Haleluya. Aba afite ubusobanuro bukomeye kurutaho. Yesu ubwo niwe wavuze ngo ko muvuga ngo ndigereranyije ubwo niyita umwana w'Imana, kandi namwe amategeko yaravuze ko namwe muri Imana. Yesu ashimwe cyane. Ngo niba uwo amategeko yise, niba umuntu usanzwe uremwa ari umuntu. Haleluya. Imana ivuga ngo ameze nk'Imana, noneho mwe noneho njye wavuye ku Mana ngatumwa, kuki mwahakana ko ntari umwana w'Imana? Ntabwo ari 68, sorry.
ni Zaburi ya 82 umurongo wa 6. Ngo ni njye wababwiye nti muri Imana mwese muri abana bisumba byose. Hepfo hakurikiraho umurongo ubabaje mo gatoya ngo ariko muzapfa nk'abantu muzagwa nk'umwe umubakomeye. Ni njye wababwiye nti muri Imana mwese muri abana bisumba byose ariko muzapfa nk'abantu. Nuvuga ngo twari twaragenewe kwakira ubumana muri twebwe ariko tukagerwaho ibyago bisanzwe nk'ibyo abantu. Aya magambo Yesu yavuze muri Yohana igice cya 10 umurongo wa 34 ngo Yesu arabasubiza ati ntibyanditswe mu mategeko yanyu ngo navuze ngo muri Imana. Nuko ubwo yabise Imana abi ijambo ry'Imana ryajeho kandi byanditswe bitabasha gukuka. Mumbwirira iki wo data yejeje akamutuma mu isi muti wigereranyije kuko navuze ngo ndi umwana w'Imana. Bahoraga bamurega ko yiyita umwana w'Imana. Haleluya. None arabasobanura ngo niba uwo data yejeje akamutuma yitwa umwana w'Imana kuki mubihakana kandi mwebwe abantu buntu Imana yaravuze ngo muri Imana. Haleluya. Iyo tuvuze ngo umuntu ni Imana ntabwo tuvuze ngo yigereranyije yigize Imana. Oya. Ariko ni ikigaragaza ko hari igice cy'ubumana cyururutse mu muntu usanzwe. Imana yashitugirire neza. Haleluya. Umwuka wera duhe kubyumva no kubisobanukirwa. Rirya jambo twavuze ngo inzira y'umukiranutsi, imigendere y'umukiranutsi kwari kugira ngo agende arabagirana arushaho kurabagirana arangize urugendo rwe agaragaza ubwiza bw'Imana nk'uko Imana yari yarabugeneye. Haleluya. Umuntu umaze kwitwa umukiranutsi, umuntu umaze kwakira Kristo mu buzima bwe, hari umugabane ahabwa. Haleluya. Hari ikintu kinini kiba gikoretse mu buzima bwe. Imana yacu itugirire neza. Ariko hepfo havuze ngo ikibabaje nuko bapfa nk'abantu. Igituma dupfa nk'abantu, igituma tugira intege nkeya nk'abantu buntu badafite ubumana muri bo nuko tudasobanukirwa abo turi bo. Haleluya. Yesu atugirire neza. Uyu munsi turaganira tuvuga ngo gutegereza mu buryo bukwiriye. Yesu ashimwe cyane. Mu cyongereza numvise byavuga ngo waiting strategically. Mu kinyarwanda nabuze ukuntu nabivuga neza ariko ni ugutegereza mu buryo bukwiriye. Iyo dutegereje gusohozwa kw'amasezerano y'Imana ku buzima bwacu. Haleluya. Iyo dutegereje kuriya mucyo twagenewe nk'abakiranutsi urabagirana mu buryo bwaka cyane, hari uburyo tugomba gutegerezamo. Amen. Abantu bategereje amasezerano y'Imana bose barategereje. Haleluya. Hari uwashobora gutegereza yicaye gusa ntacyo abikoraho avuga ngo Imana yaravuze. Imana yaravuze ngo turi Imana. Imana yaravuze ngo yenze kutugira nk'Imana haburaho gatoya. Imana yampaye amasezerano yo gukomera. Imana yavuze byinshi. Iyo somye Bibiliya mbona ibintu byinshi Imana izankoresha cyangwa izangirira hanyuma gategereza gusa. Haleluya. Ariko gutegereza mu buryo bukwiriye ni ugutegereza ufite icyo ukora. Yesu ashimwe cyane. Ufite icyo ubikoraho uticaye gusa. Ibyo twakora mu gihe dutegereje ni byinshi kandi biratandukanye. Haleluya. No kumva ijambo ry'Imana ntegereje nabyo ni igikorwa kuko uko numvise ijambo ry'Imana muri njyewe, uko somye ijambo ry'Imana muri njyewe, hari ikintu risiga mu muntu wanjye wa mw'imbere. Mwibuke ko biratumye ngo kwizera kuzanwa no kumva, kumva kwazanwa no kumva ijambo ry'Imana. Uko numvise ijambo ry'Imana bindema bikizere kinzamura ku rwego rurenze urwo narindiho mu gihe ntari nakaryumvise. Rero kugutegereza mu buryo bikwiriye turasabwa kubibamo nk'abana b'Imana. Twese dufite amasezerano. Ese urayafite nawe? Haleluya. Nta muntu usoma Bibiliya udafite amasezerano. Umuhanuzi asoma ko ataravuze ariko warasomye. Haleluya. Ubona ko Imana igira neza, ubona ko imigambi y'Imana ku bantu ari myiza kandi arambaho. Iryo ngiryo ubwabyo ni isezerano. Umaze kumenya ayo masezerano hari uburyo utegerejemo. Nifuza ko twese twahindura ubwo buryo dutegerejemo. Iyo tudategereje mu buryo bukwiriye, iyo tudategereje mu buryo bufite icyo bwiteguye, dupfa nk'abantu buntu kandi Imana yaratugeneye ko ibyo yaremye byose yabishyize munsi y'ibirenge byacu kugira ngo tubitware. Haleluya. Hari umugabane wayo yafashe iwuduhaho kugira ngo uwo mugabane ube twebwe kuko uyu munsi nabwo Imana iri ku isi kugira ngo tuyibone. Ni wowe nanjye duhari kugira ngo Imana ikorane natwe iby'ubutwari. Ariko utegereje umeze uti Haleluya. Hari umukobwa witwa Rebeka mu itangiriro ibice 24. Igice cyose cya 24 ntabwo turi bugisome kivuga ko kujya kurambagizwa kwa Rebeka kugeza igihe yahuriye n'umugabo we Isaka. Abrahamu mbere y'uko yohereza
igisonga cye cyangwa umukuru w'abagaragu be kujya kumusabira umugeni yari yamubwiye ngo ntuzasabire umwana wanjye muri aba bantu dutuyemo muri aba banyakanani dutuyemo kuko tudasenga imana imwe abakobwa Yesu ashimwe haleluya uzemera umugabo musenga imana imwe abasore Yesu ashimwe bibiliya irabibuza gushakana n'umuntu mudasenga imana imwe wakwibaza uti imana si imwe n'ubundi yego ni imwe ariko iyo dusenga si imwe arambwira ngo ntushakire umuhungu wanjye Isaka umugeni muri aba bantu dutuyemo uzasubire muri bene wacu ujya kumushakirayo umugeni hanyuma igisonga cya Aburahamu kiramubwira ngo none se ningenda umugeni ntiyembere kunkurikira aravuga ngo umugeni natemera kuwukurikira indahiro ntabwo izagufata ariko numusabira ahangaha naramaze gusaza icyo ndahiye uyu munsi kizagufata yari yamurahirishije ashyira ukuboko munsi y'icyubahiro cya Aburahamu ararahira ko azakora ibyo Aburahamu amubwiye hanyuma igitondo kimwe aragenda ajya gushakira umwana wa sebuja umugeni agezeyo asenga Imana aravuga ngo Mana umukobwa uri busohoke nkamusaba amazi n'abanyimusaba amazi akamwira ngo reka nuhire n'ingamiya zawe ngo ndamenya ko ari we wateguriye mwene databuja iryo sengesho rirumvikana imbere y'Imana haleluya Rebeka nawe yari umukobwa kimwe nkawe Rebeka yarategereje amasezerano y'Imana yarategereje gushakwa kuko umukobwa wese mu mugambi w'Imana ni byiza ko yashakwa ni Imana yavuze ngo si byiza ko umuntu aba wenyine haleluya iryo migambi y'iterambere ituma umuntu ahitamo kuba wenyine ntabwo yavuye ku Mana Rebeka rero yarategereje amasezerano ariko yarategereje ahagaze mu buryo bukwiriye amaze kumanuka baje kwiriba kuvoma wa mugara gutya sengesho yari yasenze abwira Rebeka ngo Rebeka nako ntago yarazi izina rye amusaba amazi yo kunywa uwo mwanya umukobwa aritegura amuha amazi yo kunywa arangije aramubwira ngo nduhira n'ingamiya zawe arangije aramubwira ngo ndetse iwacu dufite ibyo kurya bishobora kuguhaza wowe n'abagaragu wawe ndetse n'ingamiya zacu tukagucumbikira haleluya nifuza kuvuga ku muntu utegereje mu buryo bukwiriye Rebeka yari kumwe n'abandi bakobwa benshi ariko uburyo yitwaye byatumye sebuja cyangwa umugaragu wa Aburahamu abona ari we mugeni ukwiriye gushakwa na Isaka haleluya ushobora kuba uri umukobwa ushobora kuba uri umukozi utegereje promotion utegereje akandi kazi utegereje ubutabazi bw'Imana nk'uko twese tubutegereje ariko witwaye ute haleluya wibuke ko kuko uwo murongo uhagazeho hari abandi bantu ibihumbi n'ibihumbagiza bashaka gufata nk'ibyo nawe uri mushaka uwo mwanya ushaka hari abandi bantu ibihumbi bawushaka noneho turi mu gihugu kirimo iterambere nta nubwo handi gusaba akazi bakivuga ngo kuba uri umunyarwanda abagande baremewe abanyakenya baremewe abatanzania bose baremewe nuvuga ngo ibintu turimo dushaka mu buzima hari abandi bantu ibihumbi n'ibihumbagiza babishaka bashobora kuba bakurusha kwitegura guhagarara muri iyo myanya twebwe abana b'Imana twagombye kwitegura kuba aho twiteguye mu gihe dutegereje ikintu icyo ari cyo cyose twiteguye neza duhagaze neza kugira ngo ijisho ry'Imana nirimanuka rizasanga ari njyewe wari ubihagazemo neza nivuga ngo ni uyu nguyu ukwiriye kugirirwa neza uko niko byagenze ku buzima bwa Rebeka hashobora kuba hari abandi bakobwa bari aho ngaho ariko barangaye haleluya mwibuke ko umugabo wari ugiye gushaka Rebeka yari umugabo wuzuye amasezerano y'Imana yari umwana wavutse mu buryo budasanzwe yari umuntu uzigomba kuzakomerezwamo n'urubyaro rw'abizera ntabwo rero yagombaga kurongora umukobwa ubonetse wese turakoresha urugero rw'umukobwa ariko ni ibintu biri mu buzima bwacu mu buryo bwose muri domaine zose rya sengesho cya gisonga cyasenze biba ariko bigenda ku buzima bwa Rebeka ni ukuvuga ngo cyagiye cyo gutegereza kwa Rebeka yari yategereje arimo yitegura haleluya yari umunyagikundiro niko bibiri bivuga ngo yari mwiza wenda ubwiza bw'inyuma ntacyo wabukora ariko imico yari afite n'imyitwarire yari afite haleluya icya mbere biragaragaza umukobwa ufite ikinyabupfura Yesu ashimwe cyane umukobwa ufite umutima mwiza kandi wagutse haleluya umukobwa utari umunebwe kandi w'umukozi n'abakobwa bake wasaba amazi yo kunywa akakubwira ngo ndavomera n'inka zawe reka twe tuvuge inka ko nizo dufite Yesu ashimwe cyane yarategereje mu buryo bukwiriye haleluya nidukomeze kuba abanebwe nitutitoza gusumba urwego turi uyu munsi uwiteka azazengurutse izisho rye asanga nakwiriye asanga udakwiriye haleluya umuntu wese akwiriye kunoza ku rwego ahagazemo uyu munsi mu gihe ategereje kugirirwa neza n'Imana haleluya kuko inzira y'umukiranutse ni umucyo haleluya ugomba kugenda urabagirana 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 kugeza igihe urushirizaho kurabagirana umurimo wose twaba dukora amen ushobora kuba ukora umurimo usa nkaho usuzuguritse mu bana b'abantu ariko bibiliya gusaba nawe kuwukora neza amen haleluya kuko niba udakiranuka muri uwo nguwo nihaza n'umunini kurutaho ntabwo uzawukiranukamo Yesu atugirire neza iyo turebye umwamikazi Esther cyangwa Miss Esther kuko yabaye Miss
yari umwana w'ifubyi wagiye gushaka wagiye kurongorwa nta nyina wamugira inama nta nyirasenge kuko bibiliya ntabyo tubwira haleluya ariko bitwereka ubuzima yabayeho amaze kuba umwamikazi butwereka ko Esteri yamaze igihe kinini yitegura haleluya bibiliya irambwira ngo igihe bari barimo kugeragezwa hamwe n'abandi bakobwa benshi bari batoranyije Esteri bamuvugaho bavuga ngo Esteri nta kintu na kimwe yasabaga nuvuga ngo nta mururumba yari yaratewe n'ubupfubyi nta nzara no gusonzera iby'abandi ngo kandi ngo yashimwaga n'abamurebaga bose muri bwa bupfubyi bwe mu kutamenya ikizamubaho haleluya ariko yakomeje gutoza ubuzima bwe kwitwara neza niyo mpamvu Imana yarebye iravuga ngo umuntu ukwiriye kuba umwamikazi mu gihe nk'iki ngiki ni umukobwa wabyitoje ni umukobwa uzahagarara muri kiriya cyubahiro akabibasha haleluya kuko yari agiye kurongorwa n'umugabo ukize cyane bibiliya irambwira muri Esteri igice cya mbere umurongo wa kane ngo umwami Asuwerisi yamaze iminsi 180 nuvuga ngo iminsi 180 n'amezi atandatu ngo yerekana ubwiza bw'igihugu cye yerekana icyubahiro cye yerekana igitinyiro cye ibintu byiza ushobora kurata amezi atandatu agashira urumva ukuntu biba bingana byari byinshi cyane haleluya ikindi hagomba kugenda umukobwa ufite umutima wagutse igihe bene wabo bazagira ikibazo benda kwicwa uzashobora kwiyambura icyubahiro cye cy'ubwami akirengagiza gukomera kwe nuko nubwo ari ubwami wenda ari burindwe ibyo byose akabyirengagiza agahitamo kwemera kwenda gupfira bene wabo haleluya rero mu gihe Esteri mu gihe bibiliya itamwandika mwibuke ko tugira igihe duhishwa ahantu nkuko twigeze kubyigisha ubushize tugira igihe duhishwa ahantu amaso ataduhanzeho amatorosha ataduhanzeho za kamera zitaduhanzeho tugira igihe tuba duhishwe ariko ijisho ry'imana riba riri kuri twebwe haleluya utegereje ute rero muri cya gihe ibyo byose bitari byaguhangwaho bitari byagutungwaho biratwereka ko Esteri yategereje neza yitegura yiteza imbere haleluya avuga ngo nubwo ndifubyi ariko ngomba kuzabaho neza nubwo ndifubyi umucyo wanjye ugomba kuzarushaho kurasa nubwo uyu munsi nafite ibimpagije ariko ngiye kubyitwaramo neza haleluya ageze hariya mu marushanwa ntiyagira umururumba w'ikintu cyose reka duhese icyubahiro haleluya hari umuntu Imana ishyira ku gipimo gatoya ikamuragiza utuntu tw'abandi dukeya uwo munsi agahita akoramo kandi muri gahunda y'Imana bari kugerana hejuru kwari kugira ngo umucyo we uhite urabagirana kurutaho Yesu ashima ahari aho Esteri yagera ibwami yuzuye niba ari ubwashaba yuzuye inyota y'iby'abandi kiriya gikundiro yahawe n'Imana ntabwo aba yarakibonye Yesu ashimwe cyane mwibuke ko amanota aba yahabwaga n'abantu ntabwo ari Imana yavaga mu ijuru ivuga ngo ni uyu nguyu ntoranyije ubwo amanota aba yahabwaga n'abantu ubwo ku minzani hano duhabwa amanota n'abantu abantu bareba iby'inyuma bareba ibigaragara Yesu ashimwe cyane bazaduha amanota bikurikije icyo batubonyemo umusore witwa Yosefu Imana imuhishurira inzozi yamubwiye ubusobanuro bwa za nzozi imubwira iby'imyaka y'inzara imubwira iby'imyaka y'uburumbuke imubwira ko uburumbuke buzaza bukamara imyaka 7 hagakurikiraho inzara y'imyaka 7 ariko mu nzozi munyumve neza haleluya mu nzozi ntabwo Imana yigeze imubwira uko bazasevinga uko bazahunika uko bazafata iyo myaka bakayihunika kugira ngo imyaka y'inzara izatambuke ntacyo babaye ntabwo yigeze abihabwa mu nzozi kandi cyari gikenewe kiragishye suko umwami amenye inzozi ze gusa haleluya nuko umwami amenye inzozi akamenya n'uburyo igihugu cyose kizasohoka muri icyo gihugu haleluya icyahesheje Yosefu ubwenge bwo gusobanura ziriya nzozi no gusobanura uko bizagenda kugira ngo inzara ntizabafate ni igihe yamaze yituza kadoye Yesu icyubahiro haleluya ari muri gereza yakomeje gukoresha ubwenge ari umugaragu wo kwa Patifari yakomeje gukoresha ubwenge amen yabaraga wenda ibintu bitaraba byinshi ariko yabikoresha ku bwenge yabibaraga neza iranukamo reka duhese icyubahiro utegereje ute utegereje ukora iki utegereje witoza bingana iki kuko Imana nisanga nta mwitozo uhagije mfite uzagarukira kuri uru rwego uzagarukira kuri urwo rwego nubwo waba usenga igitondo n'umugoroba nubwo waba urara ku musozi nubwo Imana yaba yarakubwiye icyakijije Egiputa ntabwo ari inzozi za Yosefu icyakijije Egiputa n'ubwenge Yosefu yakoresheje kugira ngo bashyire mu bikorwa uko bazirinda iriya nzara Imana yacu tugirire neza icyamukabyumva haleluya ugategereza nawe mu buryo bukwiriye kuko inzira yacu abakiranutsi niyo kuva mu bwiza twinjira mu bundi bwiza
inzira yacu abakiranutsi ntabwo ariyo kugomba ku rwego rumwe. Nasanze Imana yizerwa iyo umuntu atabaye umwizerwa mu byahagazemo itamwongera ibindi. Iryo ni ihame ryayo. Haleluya. Reka Imana idushoboze gukiranuka mu byo duhagazemo. Gukiranuka si ukutiba gusa, ni ukunoza buri kintu cyose ushinzwe gukora. Ndabibabwira nanjye nibwira. Haleluya. Uko duhagaze uyu munsi, ibibazo bitandukanye dufite, nuko twananiwe kunoza n'ibyo Imana yatwizereyemo ikabiduha. Haleluya. Dukore nk'abakorera data buja mukuru. Buri kintu cyose Imana yaguhaye, biba ari no kurera abana, biba ari no guhinga karima gatoya k'igikoni, biba ari no kurariza amahantu, ubikore neza. Yesu ashimwe cyane. Utavuga ngo nakerewe ariko ubwo bose nawe ari ntacyo bitwaye. Hari Imana mu ijuru. Bibiliya irambwira ngo ifite amaso yayo ngo ari kubakiranutsi. Haleluya. Iyo nakererewe, iyo ntakoze inshingano zanjye neza, hari ijisho riba rindeba kandi rikangaye. Iyo ringaye bingiraho ingaruka. Biravuga ngo yo urutansi aracyafite imyaka hariya ahantu. Biragaragara ko utazahava vuba. Imana yacu tugirire neza. Zaburi ijana na rimwe umurongo wa gatandatu n'uwa karindwi. Aravuga ngo amaso yanjye azaba ku banyamurava bo mu gihugu kugira ngo tubane. Ugendera mu nzira itunganye niwe uzankorera. Uriganya ntazaba mu nzu yanjye. Ubeshya ntazakomerezwa imbere yanjye. Amaso yanjye azaba ku banyamurava bo mu gihugu kugira ngo tubane. Ugendera mu nzira itunganye niwe uzankorera. Haleluya. Ibi bira kinyarwanda yavuze ngo yevuze abanyamurava nkaho hari abantu bakorana umwete ariko ni le fidèle na abantu babizerwa. Amaso yanjye azaba kubizerwa, reka ariko mvuga azaba kubizerwa bo mu gihugu kugira ngo tubane. Ugendera mu nzira itunganye ni uzankorera. Uriganya ntazaba mu nzu yanjye. Ubeshya ntazakomerezwa imbere yanjye. Yesu ashimwe cyane. Muri bwa buryo rero dutegerejwemo ikintu cyoroshye kandi twese dushoboye ni ukugerageza kuba abantu b'inyangamugayo. Haleluya. Ntabwo bisaba amafaranga kubahiriza igihe, ntabwo bisaba amafaranga gusohoza inshingano zanjye n'ibyo nshinzwe, ntabwo bisaba amafaranga. Yesu ashimwe cyane. Birasaba kumenya ko nkorera data, birasaba kumenya ko amaso ye ari kubakiranutsi bo mu gihugu. Haleluya. Uyu munsi amaso ye ari kubakiranutse muri Karongi. Arareba uko dukora mu myanya duhagazemo. Arareba uko nsohoza inshingano zanjye kugira ngo abane nanjye, niko yavuze. Ngo abanyamurava cyangwa abakiranutse bo mu gihugu ndabareba kugira ngo mbane nabo. Haleluya. Yasanga mbasha gukiranuka muri dutoya nkora abantu batandeba, akururuka akabana nanjye. Agasanga ndi umuntu ukwiriye kugirirwa neza. Agasanga ndi umuntu akwiriye gutindana nawe. Abarokore Yesu ashimwe. Haleluya. Twaba twibeshya dukomeje gusenga gusa ku munwa. Twaba turuhira ubusa turaya majoro tumaze amasaha twiyicishije inzara ariko tutabasha gushyira mu bikorwa utuntu tworoheje ubwami bw'Imana budusaba. Ntabwo gutura ngo kwa Esther kwari impanuka, nuko yari umukobwa witeguye. Kubona Rebeka ahura na Isaka ntabwo byari impanuka, nuko yari umukobwa witeguye. Kubona Yosefu ashyirwa hariya hejuru ku myanya y'icyubahiro ntabwo byari impanuka, nuko yari umusore witeguye. Haleluya. Kuzamurwa kwawe n'ukwanjye no kugirirwa neza n'Imana ntabwo bizatugwaho nk'impanuka, kuko nibyo Imana yageneye abantu bose. Ariko kuki bamwe babihagaramo abandi ntibabihagararemo? Nuko ari ukuntu baba babayeho bitegura, nuko ari ukuntu baba bitunganyije. Iyo tutabikoze hari ahantu duhera kandi Imana yaratugeneye hariya hakurya. Senga ariko wongereho n'ikimana isaba. Yesu ashimwe cyane. Haleluya.
Bibiliya yuzuye inama nyinshi tugirwa mu bice byose bigize ubuzima. Iyo dukoresheje kamwe gashobora gukemura bimwe muri domaine imwe mu gace kamwe k'ubuzima. Ariko uko tugenda tumenya amahame y'Imana n'ibindi Imana yashyizeho kugira ngo abantu bagirirwe neza tukabihagararamo ubuzima bwacu burahinduka. Imana idutabare. Twebwe bari mu mirimo w'Imana. Alleluya. Twebwe bumva dufite umuhamagaro wo gukorera Imana. Ntabwo igitondo kimwe bizabyuka ngo paf yikubita aho ngaho. Alleluya. Imana itanga details ibyo tuzayikorera. Nimihamagaro dufite mu buzima bwacu iyo twahagurutse tugatangira gukora. Iyo wicaye gusa ntutangira gukora na kimwe. Ntabwo uri mu barimo kubwirwa ibikomeye Imana igibwira abantu. Ariko iyo uhagurutse, haleluya, ugakora icyo wiyumvamo, Imana igenda iguha detaye, igenda isobanura ibintu, igenda ishyira mu buryo, kugeza igihe izaguhagarikira aho yakuremeye kuba. Tubona umukozi w'Imana, Pawulo, ari mu rugendo rw'ivugabutumwa. Bageze ninjoro ararota, ngo arota umugabo w'i Makedoniya. Amuhamagara ambwira ngo Pawulo we ngwino dutabare. Ariko yari ari mu rugendo rw'ivugabutumwa kugira ngo agire izo nzozi, nuko n'ubundi yari afite ishyaka n'umwete wo gukorera Imana. Imana ntizakubwira ngo ugomba gukorera ibuna, ugomba guhagarara aha ngaha, nta n'ikintu na kimwe natangira kuyikorera. Abafite imihamagaro y'ivugabutumwa Yesu ashimwe. Haleluya! Haguruka ukorera Imana. Hari izindi detaye Imana izaguha ugeze mu rugendo hagati. Ikindi uba umuntu udacika intege. Tubona Pawulo bamukubita inkoni nyinshi. Byakozwe n'intumwa 14 umurongo wa 19 ngo baramukubita bamutera amabuye basiga bazi ko yapfuye. Hanyuma bene abandi bitorero baje, Pawulo arongera isubizamo agatege arabyuka basanga ntiyapfuye. Uwo mwanya amaze kubyuka arakomeza ajya kuvuga ubutumwa bwiza. Uyu munsi yuhuye n'ikibazo mu murimo w'Imana, yuhuye n'ikibazo mu muhamagaro ufite. Yesu ashimwe cyane. Ese ushobora kugira imbaraga nk'iza Pawulo ugahagurwa akomeza kujya kuvuga Yesu uvuye mu rupfu? Nukuvuga ngo icyatumaga bamutera amabuye bari bamugira ishyari kubw'ibitangaza Imana yamukoreshaga. Ikindi bashakaga kumuca intege no kumubuza gukomeza kwamamaza iryo zina rya Yesu. Ariko akibyuka kiva mu rupfu ahita akomeza kuvuga ubutumwa bwiza. Haleluya. Ese ubwo umuntu twazahagarara imbere y'intebe y'Imana dusitazwa na gatoya, tubivanwamo na gatoya? Imana yacu tugirira ubuntu. Haleluya. Ndifuza gusiga uburakari mu mutima wawe. Vuga ngo amen. Haleluya. Kuko iyo urakari butinjiye mu mitima yacu dukomeza tudamaraye, twumva ibibazo n'ingorane no kutagira umumaro nk'uko Imana yatugeneye ntacyo bidutwaye. Ariko iyo ugize uburakari bw'ubumana ariko mvuga haleluya, ugasanga umumaro uri mumara ni muto cyane ugenewe n'uwima ugeranyije n'uw'Imana yari yarakugeneye. Ugasanga ibibazo uri mubonera ibisubizo ni bito cyane ugeranyije n'ibyo Imana yari yarakugeneye. Urarakara mu mutima wawe bikagutera gushakisha. Imana yari yaratugeneye kwambara ubwiza n'icyubahiro, siko twasomye? Mwabisomye nangwa bafite Bibiliya, n'abatazifite muzazigure. Haleluya. Yari yaratugeneye kwambara ubwiza n'icyubahiro. Nukuvuga ngo ni umugabane w'abantu bose. Niba ntacyambaye uyu munsi, niba nambaye isoni n'ikimwaro, nukuvuga ngo ni njye ufite ikibazo? Ni wowe ufite ikibazo? Yesu ashimwe cyane. Suko Imana ituva amasengesho kuba wambaye isoni n'icyubahiro. Suko Imana ituva gusenga kwanjye kuba nambaye isoni ahantu runaka. Haleluya. Nuko hari ahantu ntakoze icyo nagombaga gukora. Nuko hari ahantu nagombaga kuba narashatse ubwenge n'ubumenyi ntigeze nshaka. Uyu munsi nagera muri icyo kintu kikananira, nakorwa n'isoni. Yesu atugirire neza. Igitabo cy'imigani ibice bitatu umurongo wa 35. Aravanga umunyabwenge azaragwa ubwiza, ariko isoni zizaba igihembo cy'abapfu. Natukanye. Haleluya. Umunyabwenge, imigani 3:35, azaragwa ubwiza, ariko isoni zizaba igihembo cy'abapfu. Byanditse muri Bibiliya. Haleluya. Umugambi w'Imana suko hari ahantu muri domaine runaka, suko hari agace na kamwe mu buzima bwanjye narebamo ngakorwa n'isoni. Ariko Bibiliya tubwiye ngo umugabane w'abanyabwenge bizaba ubwiza, bizaba icyubahiro. Hanyuma gukorwa n'isoni n'iby'abapfu. Mu yandi magambo ni ukuvuga ngo harya ahantu hose nakozwe n'isoni n'ikimwaro mba nabaye umupfu. Hari inzo mba ntakoze mbere yaho nagombaga kuba nakoze, nagombaga kuba nateganyije. Reka duhe Yesu icyubahiro. Haleluya. Icyambuka nyumva.
igihe cyose hari ikintu cyiza ngambiriye gukora hari igisubizo runaka nari kuzana singishobore kandi Imana yari yaragennye ko nzagishobora niswe umupfu haleluya twaganiraga n'umukozi w'Imana ejo nimubwira ngo impuhwe kwa kundi tureba umuntu tukamugirira impuhwe tava yo yambaye utsa yo tukagarukiriza aho ngaho ubundi niba mugirimo ntagombye no kumwambika siko bimeze igihe cyose mugirira impuhwe singira icyo mbasha kubirenzaho bibiliya iranyita umupfu haleluya birababaje ariko niko kuri nange byambabaje byandaje nijoro kugambirira gukora neza simbibashe ntabwo imana ibiryoherwa ngivuye ngo disi byibuze rutansa afite umutima mwiza ntabwo bihagije nta nicyo bimaze kuko umutima wanjye mwiza ntabwo uri bugabarira umupfakazi uburaye umutima wanjye mwiza ntabwo uri bushyira umwana watsinze wabuze amafaranga kujya mu ishuri ntabwo uri bumushyiremo ikiri bumushyiremo nuko nibugira uwo mutima mwiza nkagira n'ubushobozi bwo kubishyira mu bikorwa haleluya reka umutima wawe wuzure uburakari ushakishe ubwenge mu kibazo icyo ari cyo cyose urimo utunganye ibyo ugomba gutunganya haleluya kuriya kurabagirana n'ubwiza ntabwo tubihabwa tumaze kuba miliyarderi tumaze kuba batunze cyane tumaze kuba bavuga ubutumwa b'urwego rwo hejuru haleluya ubwiza imana yageneye buri muntu urwego rwose ariho rakara mu mutima wawe uvuga ngo nzaba besite mu rwego ndimo nzaba mwiza kuruta abandi bazamu nzakora neza kuruta abandi bagore ducuruzanya mu isoko nzaba umuganga mwiza uruta abandi baganga duhagararanye nzaba umuvugabutumwa mwiza kuko nabyo ni akazi uruta abandi bavugabutumwa b'urugero rwanjye haleluya rakara mu mutima wawe ushake kunoza buri kintu cyose imana yaguhaye nzaba umubyeyi mwiza uzakora inshingano zanjye zose kuko imana izakubaza abo bana wabyaye barangiza bagahinduka amayibobo haleluya umutima wawe nurakazwe n'ikintu cyiza imana yaraguhaye ubushobozi bwo gukora ukaba utabasha kugikora amen njyewe namenye impamvu hari ibyo ntashoboye nagombye kuba mbishoboye nuko n'ibyo nahawe ntabinoza ntabikurikirana neza imana yacu tugirire neza hari ijambo ry'imana rivuga ngo jya ugira umwete wo kwita ku matungo yawe haravuga ngo gira umwete wo kwita ku mukumbi wawe haleluya igihe cyose tutanoza ibyo dushinzwe kunoza imana ntiduha ibiri bukurikireho amen haleluya hari izindi nyigisho nari nateguye kubigisha ariko umutima uranga niyo mpamvu natinze hariya muri biro mpindura ibintu nagombaga kuvuga igihe cyose utitaye kuri bikeya imana yaguhaye n'imbaraga zawe zose n'umutima wawe wose imana ntizakongerera ibindi haleluya ubukene ni umuvumo ntabwo ari umugisha igihe cyose abana b'imana bavaga ku mana bakubitwaga n'ubukene barahingaga ntibere igihe cyose ubukene utarabufata nk'umuvumo ntabwo tuzabuvamo amen haleluya ndabikubwira nanjye nibwira nabuze amafaranga yo kugura amakaye kandi nshaka kuyagura utagira ngo ni wowe wenyine iyo tumaze kumenya ko ubukene ari umuvumo turarakara tugashaka icyo twakora kugira ngo tubusohokemo ikintu cyose cy'isoni kiri ku buzima bwanjye mwibuke ko biravuze ngo abanyabwenge bambika ubwiza ariko abapfapfa bambika isoni ikintu cyose cy'isoni kiri ku buzima bwawe si wo mugambi w'imana ku buzima bwawe si cyo imana yari yaragambire kuzahagararamo haleluya ariko mwibuke ko turimo turavuga ngo guhagarara mu buryo bukwiriye uhagaze uti akavuyo mfite mu kazi kanjye niko kanteje kuba ntafite amafaranga yo gukora icyo nshaka gukora icyiza ngambiriye gukora n'ibindi byinshi haleluya mfite amagambo menshi nababwira yo kubashyushya amarangamutima nkababwira ngo imana izabagirira neza niko kuzagira neza haleluya nkahagarara nkubwira ngo uwiteka aravuze ngo ariko inzozi n'ubuhanuzi ntabwo byinjiza umuntu muri ubwo buzima yahanuriwe muri ubwo buzima yagizemo inzozi mwibuke ko twavuze ngo icyicaje yosefu kuri iryo ntebe y'icyubahiro si uko yarotoye nuko yabashije gutanga plan n'imigambi n'ibyo bazakurikiza kugira ngo inzara itaba mu gihugu iyo aza kurota gusa ariko n'ubundi inzara ikamara abanyegiputa kiriya cyubahiro ntacyo yari guhabwa yahawe inzozi mu yandi magambo yari umunyamwuka
yashobora kumva icyo Imana ivuga ariko ntiyari yaragarukirije aho ngaho yakoresheje n'ubwenge atabara Egiputa yose umwami aravuga ngo nta muntu n'umwe uzashingura ikirenge muri iki gihugu Yosefu utabivuze kuko ni yanjye y'icyubahiro gusa ni njye uzagusumba ntabwo icyo cyubahiro giheshejwe n'uko yasobanuye inzozi ntabwo yagiheshejwe n'ubunyamwuka n'uko atinda ku busozi yatindaga ku musozi yumva icyo Imana ivuga ariko yari yaritoje kugira ubwenge niyo mpamvu yabaye kwa Potifari ngo ukuboko kwiza kw'Imana kukamubaho niko Bibiliya itubwira icyatumye Potifari ataza kumukorera oditi icyatumye Potifari ataza kugenzura ibyo ashinzwe haleluya nuko byose yabikoraga neza byose yarabinozaga Potifari avuga ngo nabonye umuntu sinkeneye gukora oditi sinkeneye kugenzura Yesu ashimwe cyane kurya kuboko kwiza Potifari yabonye ku buzima bwe ntago yakubonye kuko Yosefu yararaga mu cyumba hejuru asakuza cyane avuga ngo rabasandara bashikare mesende nabyo ni byiza ariko bifite umwanya wabyo abatavuga mu ndimi mugomba kuzivuga kugira ubwenge si impamvu yo kutaba mu mwuka haleluya reka duhe Yesu icyubahiro isoni nako ubupfapfa butwambitse isoni ubupfapfa butumye tutagira umumaro mu gihe cyacu icyatumye imana iguha iyo myaka 60, 70, 80, 40 n'ingahe nuko hari umumaro munini yakubonagamo nuko yabonaga hari ibibazo byinshi uzakemura nuko yabonaga uzahinduka igisubizo muri iyi si icyatumye Yesu aguha agakiza ntuhite upfa ngo ujye mu ijuru nuko yabonaga hari ibintu binini muzakora nuko yabonaga hari ubutabazi bwinshi uzahaba nuko yabonaga hari abantu benshi bazakiriho umure biciye muri wowe haleluya ndifuza kukwanduza ku burakari ifite mu mutima wanjye ni byiza ibyo ugezeho ni byiza uwo mwanya wicayemo ariko nagira ngo ko bidahagije haleluya ni byiza kuba ncuruza ariko nagira ngo ntago bihagije mutima wanjye n'umenye ko bidahagije ni byiza kuba tuvuga ubutumwa bwiza ariko urwego tubikoreramo ntago ruhagije haleluya reka Imana igukure mu bapfapfa reka Imana inkure mu bapfapfa buryo uyu mwana gusabye Minerval ukayibura nako ntayisaba yabonye ishuri cyangwa yagiye mwaka utangiye tukabura Minerval kwishyurira abana bacu muzi uko ijuru ritwita nubwo ndaba ndi deje ahantu kukazi banyita deje nubwo naba ndi deje ahantu Bibiliya inyita iki ubupfapfa abana bose nabyaye ntabwo Imana yigeze imanuka ngo ibwire ngo byaraba ni responsabilite yanjye ni inshingano yanjye gushyira abana banjye mu ishuri iyo ntakoze inshingano yanjye Bibiliya inyita umupfapfa none si abandi bana bagiye kwiga banjye ntibajyeyo ese ibyo bintu byambitse ubwiza cyangwa byambitse isoni niba byambitse isoni ndahita amenya izina ryanjye haleluya ndabizi muracyankunda kuko ndababwira nanjye nibwira Yesu ashimwe cyane ariko ubwoko bw'Imana mureke dushake Imana duhagarare strategic ariko twavuze duhagarare mu buryo bukwiriye haleluya tugire umumaro mu gihe cyacu tuzane impinduka Bibiliya iravuga ngo uvomerera abandi nawe azavomererwa iyo ubayeho ku bwawe gusa uba uri igihombo ku bwami bw'Imana Imana igire neza abafite umutima bose wo kutabaho ku bwawe haleluya byibuze hari intambwe wateye reka uyu munsi Imana ikongera ubundi bwenge bwo gutuma tutongera gukorwa n'isoni inyongera ubundi bwenge bwo gutuma ntabasha gukorwa n'isoni byibuze ashyire no mu bikorwa haleluya mwibuka ko mu byo dushyira mu bikorwa harimo ibitadusaba amafaranga mwibuka ko kuba umutsinzi ntabwo ari uko umunyeshuri yarangije kwiga akaba yabonye akazi abajene Yesu ashima ushobora kuba umutsinzi ukiri n'umunyeshuri ku ishuri haleluya niba wize neza ukanoza ugakora inshingano zawe neza udasize na kimwe uri umutsinzi ku ishuri ariko niba udashobora kunoza n'akantu gatoya n'izamu ryonyine ryarakunaniye no guhinga ikiraka cyo kindi iki kiraka cy'umunsi nacyo byarakunaniye iyo bose adaharuta saa 8 kandi wari ugeneye gutaha saa 10 pole sana
tuzavuga twongere tuvuge ariko ubuzima ntibuhinduke tuzahanura tuzanamazi guhanura nabazi ukora ibindi biturenze ubuzima ntibuhinduke kuko imana yashyizeho amahame runaka ishingano ufite genda uyinoze gira umwete wo kwita ku mutungo wawe ubutungo wawe ni iryo zamu wahawe umutungo wawe nubwo bucuruzi butoya wahawe umutungo wawe nicyo kiraka cy'umunsi wahawe ese kwavanga imana yaranyibagiwe ntabwo ari imana yakwibagiwe ni wowe wabaye umupfapfa niba wabonye kiraka uyu munsi ariko umuntu waguhaye kiraka akaba adashobora kongera kuguhamagara uzajya wibaza impamvu Yesu ashimwe haleluya nuko hari umugayo runaka yakubonyeho nuko hari ubunebwe yakubonyeho reka dutegereze mu buryo bukwiriye haleluya twese turi kuri ringi datante kuko hari ubundi bwiza tugomba kwinjiramo hari umugambi w'Imana ukomeye ku buzima bwacu haleluya hari ibyo Imana igomba gukorana natwe ariko kuri uyu murongo wo gutegereza bamwe barategereza basinziriye abandi barategereza batabyitayeho bibwira ku gitondo kimwe hari ukuntu Imana izasatura ijuru ikabagirira neza ariko nyamara Imana ririmo riragenda rizenguruka rireba abakiranutsi bo mu gihugu haleluya rireba bakora gato bafite bagakora neza kugira ngo rivuge ngo bari hano abantu nkwiriye kubana nabo kugira ngo avuge ngo bari hano abantu nkwiriye kuzamura nunoza hariya ukiyambura isoni n'ikimwara ukavuga ngo ngiye gukira nubwo waba wagiye unaniwe kuko kukwezi uzahembwa kandi urayakeneye niyo mpamvu wagiye ashobora kuba ari makeya nk'uko tubivuga ariko Imana itanga promosiyo haleluya ni gusanga muri uwo muruho muri ako kazi kagoye ariko igasanga urimo urabikora neza mu gihe cyo kwibuka abakiranutsi izava ngo hari umukobwa utazi ukora ibunaka hari umugore utazwi ukora ibunaka harageze ko azamurwa harageze ko yimurwa kuko hari ukuntu yabigenje neza nta bantu bahari haleluya urya murwayi uzi ukamusuzugura ngo ni umuturage ukamusuzugura ngo ntahantu ari bukurege hanyuma ukize wambaye neza yaza mukava hasi pole sana ukize n'ukennye bose bava amaraso kimwe hari abantu benshi bapfira kwa muganga batagombye gupfa kubera kubarangarana niba barangarana n'abapagani reka ibyo tubyihorere ariko wowe umurokore wowe wakijijwe ukabura umwarimu ukamara amasaha abiri muri internet kuri facebook utarimo kwigisha abana b'u Rwanda urimo urahanderinga sinzi uko babivuga urimo urahagarika kuzamurwa kwawe uwo mwana aje wenda nababyeyi be ntibazi gusoma nana bavayizo zahaca ngo amenye ko wabyishye ariko hari jisho ry'uwiteka rihanze abakiranutsi imana yacu tugirire neza arya amasaha yose turya ku kazi harahandi hantu tuyishyura tuyishyura mu gukorwa n'isoni haleluya tuyishyura mu gutinda ahantu tutakagombye gutinda reka imana nigushyira ku minzani yayo isange aho uhagaze ushyitsi haleluya nta kimwaro nta mugayo uri ku buzima bwawe nubwo waba ukorera abantu badashima nubwo waba ukorera abantu batabyitayeho ariko hari imana mu ijuru igizamura abakiranutsi igitabara ubuzima bwabo haleluya iguhagaritse aho ngaho kugira ngo igusuzume ntuzite ku byo abantu bavuga ntuzabitindeho tinda ku cy'imana ikuvugaho haleluya noza ibyo ushinzwe gukora tunoze bwoko bw'imana twite ku nshingano zacu kugira ngo twamburwe ikimwaro n'isoni kugira ngo twamburwe ubuswambagara twambi kubwiza n'icyubahiro imana tugeneye igihe yaremaga umuntu reka duhe data icyubahiro haleluya umugambi wo ku buzima bwawe ni mwiza umugambi wo ku buzima bwacu ni mwiza nuko wagira ibiguhagije ukagira n'ibyo uha abataramenya nk'ibyo wowe wamenye nuko waba mu mwuka ariko kandi ukagira no mumaro mu isi kuko hano ntago ari mu ijuru ni ku isi kandi hari icyo tugomba kuhamara mbere yuko tuzamuka imbere y'intebe y'Imana Imana yacu tugirire neza haleluya ese wakwemera ugasohoka mu bimenyerewe haleluya ukizera Imana nini ngari ariko kandi ugakora icyo usabwa gukora ntugarukire bugufi haleluya mu byo dusabwa gukora harimo kongera kwizera kwacu mwibuke ko kwizera kwacu kuzanwa no kumva ijambo ry'Imana kuko iyo udafite kwizera biragoye ko watambuka naho hantu ushobora kugira ibikorwa byiza ariko udafite kwizera ko kuhava Imana igendana natwe iyi Imana ikorana natwe
n'Imana ikomeye. Haleluya. N'Imana itamenyerwa. Igihe kimwe ubwoko bwa Isiraheli gasabye inyama. Babwira Mose ngo ibi byo kurya bibishye turabirambiwe. Kandi biri tugira ko manu yari akantu karyohereye ngo kameze nk'ubuki. Ariko umuntu aragoye. Ngo ibi byo kurya bibishye turabirambiwe. Turashaka inyama. Imana irababara. Iravuga ngo n'abantu bararikira n'abantu bafite kwifuza. Imana ibwira Mose ngo genda ubabwire ngo ejo bazarya inyama. Ntibazazirya rimwe, ntibazarya kabiri, ntibazazirya iminsi cumi, ntibazazirya makumyabiri, bazamara iminsi mirongo itatu bazirya. Ngo bazazirya zibabihire bazihage kugeza igihe zizabacira mu mazuru. Byari umufumo, byari ikintu gikomeye cyane. Mose asubiza Imana amagambo ameze nk'ayo tujya tuvuga Imana itubwiye ibintu bikomeye. Mose abwira Imana ngo ariko Mana, aba bantu tugendanuza umubare wabo. Isi Imana ntabwo yarize umubare wabo. Yari huzi. Bibiliya tubwira ngo n'imisatsi yo ku mitwe yacu irabaze. Nankanswe kumenya imibare y'abantu yakijije yakuye muri Egiputa. Nako Mose abwira Imana ngo Mana uzi umubare w'abo bantu. Ngo ni abagabo bigenza. Ubwo iyo bavuze abagabo bigenza ntibabariyemo abagore, ntibabariyemo abana batoya. Ngo ni abagabo bigenza uduhumbi dutandatu. Bibiliya y'Ikinyarwanda ni kwivuga ariko ni ibihumbi magana atandatu by'abagabo. Nuvuga ngo 600,000. Ni abagabo ibihumbi magana atandatu bigenza. Mbese Mana waba uzi ukuntu bangana? Urimo uravuga ko uzabaha inyama uzi umubare wabo ni benshi cyane Mana ntabwo wabishobora. Mbese nubwo twaroba amafi yose mu nyanja ntabwo byabakwira. Nubwo wabaga inka zose n'imikumbi yose ntabwo wabona ibyo kurya ubaha. Haleluya. Ntabwo byanditse muri Bibiliya ko Imana ngira ngo yaramubwiye ngo ariko Mose ntabwo uzi uwo ndi we. Uzi ko nshobora byose. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Aravuga ngo ese amaboko y'Imana, Imana imusubiza Mose, ese amaboko y'Imana ni magufiya ku buryo atabasha gukora ikintu nk'icyo ngicyo. Bwakiye mu gitondo rw'inturumbutsi zikubise aho ngaho iruhande rw'aho bari bakambitse. Inyama zaheraga hasi zikazamuka zigakora intambwe enye z'intoki hafi metero. Bararya, baratoragura, baranika, biba byinshi cyane. Haleluya. Mu gihe twebwe turimo tunoza, abagambiriye kunoza aho bari. Haleluya. Ndagira ngo wige no kwiringira Imana ikomeye. Imana ishobora byose. Imana itananirwa. Ntumere nka Mose ngo uvuge ngo ariko Mana uzi ikibazo ufite uburyo kiremereye. Irabizi uburyo kiremereye. Ariko se wowe uzi uburyo Imana iremereye. Uzi uburyo Imana ihambaye. Uzi uburyo ishobora byose. Haleluya. Kuko hari igihe umuntu anoza ariko kwizera ko yava aho hantu bikamubera ikibazo. Rero mu byo dukora mu gihe dutegereje harimo kongera kwizera kwacu. Harimo gutinda mu ijambo ry'Imana. Haleluya. Harimo kumenya neza icyo Imana ivuga. Kuko iyo dusomye ijambo ry'Imana, turushaho kubona ubushobozi n'ubunini bw'Imana. Imana yacu ibagirire neza. Reka duhaguruke dusenge Imana. Data duciye bugufi imbere yawe. Uri Imana iri inyuma y'ijambo ryayo kugira ngo ugire icyo ukora, kugira ngo urisohoze. Duciye bugufi imbere yawe Mwami, tugusaba imbabazi. Turagusaba imbabazi kugihe cyo kumara kugira umumaro twagaragaye nk'abadashoboye. Ubupfapfa bwacu hari aho bwatubujije guhagarara, hari ibyo bwatubujije gusingira, hari ibyo byatubujije kubamo. Iki gitondo duciye bugufi imbere yawe tugusaba imbabazi Mwami. Turagusaba imbabazi kubw'amahirwe menshi yatambutse imbere y'ubuzima bwacu tutagize ubwenge bwo gufata. Turagusaba imbabazi kuko tutamenye ibyo wageneye umuntu. Ukire mu muntu wamuhaye gutwara ibyo waremye byose ngo umwambi kubwiza n'icyubahiro. Ibyo waremye byose ubishyira munsi y'ibirenge bye. Ndetse ijambo ryawe ryatuye ngo umuntu weze kumugira nk'Imana habura aho hato. Yesu yaranye aravuga ngo mwebwe mwese ijambo ry'Imana ryabise ko muri Imana ngo ariko dore mupfa nk'abantu. Dufite ibisago n'ibibazo n'ingorane nk'iby'abantu buntu badafite ubumana butuye muri bo. Turagusaba ngo twongere andi mahirwe. Reka iki gitondo Mwami kitubere igitondo cy'amahirwe mashya. Buri muntu wese uri hano Mwami mwongere andi mahirwe. Abahungu bawe n'abakobwa bawe twongere andi mahirwe Mwami w'abantu. Twongera andi mahirwe. Irengagiza imyaka yacu yo kujijwa, irengagiza iminsi y'ubupfapfa. Twongera andi mahirwe Mwami. Tuje kugusezeranya muri iki gitondo ko tuzabihagararamo neza. Tuje kukubwira Mwami ko tuzahagarara uko bikwiriye. Ongera wiyereke ubuzima bw'abana bawe Mwami. Twiyereke Mwami muri buri gace kose, buri rwego rwose rw'ubuzima duhagaze. Twiyereke Mwami, twiyereke bundi bushya. Hari icyo twakora tukambara ubwiza n'icyubahiro. Dukangure
Mwuka wera tunyeganyeze. Mwuka wera duhindure. Kora kubitekerezo byacu. Dukure mu bunebwe, dukure mu buswa, dukure mu bidafite umumaro mwa. Duhe guhanga amaso kubifite umumaro. Duhe gutinda mu bifite umumaro mwa. Turakwihaye. Twemerere mukunzi mwiza. Utubwiye kuri Imana ishobora byose. Watubwiye kuri Imana itagira ikinanira. Kandi uko niko kuri neza. Reka iki cyumweru umwami. Kizababera icyumweru cy'umugisha. Kizababera icyumweru cyiza. Bazakubone ubice byose bigize ubuzima bwawe. Abafite imirimo izahabwa umugisha. Niko ko waravuze. Muri bavuga ko abakiranutsi bazagubwa neza kuko bazatungwa n'imirimo y'amaboko yawe. Abadafite imirimo umwami bakoreho bamenye aho bashakira ibakomanga bakingurirwe. Hari uko wabigenza bagahabwa umugisha. Tegura imitima yabo n'ubwenge bwabo kugira ngo umwami bamenye igikwiriye. Udafite aho yahera. Ubuzima bwabaye umwijima. Ntareba uko byagenda. Reka umucyo w'ijambo ryawe umurikira he hari hacuze umwijima. Maze amenye igikwiriye. Maze amenye icyo yakurikiza kugira ngo asohoke muri kiriya kibazo. Asohoke muri iriya ngorane. Tubahesheje umugisha w'uburyo bwose. Bahabwa umugisha mu rubyaro. Bahabwa umugisha mu rushako. Bahabwa umugisha mu mirimo. Bahabwa umugisha mu ngendo. Bahabwa umugisha ku cyo bazakora cyose. Kizaba icyumweru kirimo itandukaniro. Kizaba icyumweru kandi cyo kugukiranukira kurutaho. Kuko ijisho ryawe riri kubakiranutsi. Nutureba uzasange tuboneye mu maso yawe. Nutureba uzasange tutagukojeje isoni. Urakoze Data. Icyubahiro cyose nikikugarukire. Turavuze ngo icyubahiro cyose nikikugarukire. Mu izina rya Yesu dusenze. Amen. Yesu abaho umugisha. Yesu abagirire neza. Reka turamukanye dutahana amahoro ya Kristo.